baremera umunezero batananira babiri bakundana na buryarya basangira kabisi n'agahiye bagakabya inzozi mw'isi biremeye. Fetiya, ngaho mbwira rero nibwo nari mugutse. Nimucunze gato ngasubira mu kazi biraba biragiye. Nakaya nakongera kubona. Tajo. Nyine hari ikintu nshaka kubwira kandi kiri so very important. Go ahead. Okay. Tajo. Imikorano yawe na Alana ntabwo nshaka. Bitewe n'ukuntu muzi, ukuntu ameze, mbese. Seriously? Yes. Shinyota. Hari hashize iminsi pe warabuze neza neza. Kuboneka kwanjye se biragoye, ariko kariya kazi ngiye guhagarika mu kwezi gutaha. Iriya kamyo iramvuna cyane n'ukuri, ndananiwe pe. Urabona gutwara muri iriya mihanda ya Dar es Salaam, Kigali, Dar es Salaam, ugenda ugaruka, kandi urabona ndanashaje. Birumvikana. Ahubwo urakomeye. Yewe ujye untangaza. Ese mutabaruka mukorana mute? Ni umwana mwiza. Nagize amahirwe ntushobora kubyumva. Gusa ntaramenyera. Hari ibintu bimwe ataramenya neza, ariko agira umuhate ku kazi cyane. Nagize amahirwe ntushobora kubyumva, ndamwishimiye pe. Kandi yambwiye ko n'amashuri bigenda neza. Yo, ni byiza cyane. Ubundi ubwo uretse abana bubu, ariko uriya mwana yari umwana muzima. Cyane cyane nicyo namukundira buriya nuko ari inyangamugayo. Urebye usanga ari se muzima. Sha ibyo uvuze ni ukuri pe. Sa rero mubyanzanye kugira ngo usure. Narinje kukumenyesha ko Priscilla azazino muri weekend itaha. Nkaba nifuza kugira ngo mbahuze. Ariko se mutabaruka nta kintu yigeze akubwiraho? Nkaba nifuza kugira ngo mbahuze. Muganire kuri kiriya kibazo kimaze imyaka n'imyaniko. Mushake ukuntu mwabana neza ariko. Fara, waba ukoze cyane. Ni ukuri nabyishimira ko nanjye ndabishaka. Rero ko Tajina azi ko mama atankunda, sinzi ko yanakwibuka kubimbwira. Nina rero Shebya na Bobo ntabwo bimbwiye neza. Nyine ntandavuze neza ku murongo, gusa nyine wumve ngo ndishimye, ndabyishimiye, Imana ibibemo pe. Sha. Nakusha amaboko y'Uwiteka nyine. Gusa nyine sha nta muntu nzongera kubwira kuko mbaze kuba umunyangezi.
ngaho se kubwira umuntu ngo mfite umukunzi mushyashya ugasanga ejo birapfuye ntabwo nzabyongera kabisa ubu nzongera kujya mvuga ko ndi muri relation n'umuntu ari uko wenda invitation nisohoka nibwo nzabishira hanze ibyo bintu nibyo gusa nshuti yanjye ikintu ngiye ko kwisabira ni kimwe ibyawe bibi byawe ukoresha umutima nawe Imana yaguhaye ukoresha ubwenge Imana yaguhaye ikindi kandi wirinda amagambo cyane cyane ayuriya ngo ni Sandrine rero none ejo numvise ngo yanagiye kuzina muri vacances ubu baraje bateshe Bob umutwe mucaneho umuriro nutaba amaso zawubwira ibya Sandrine ntubigire ikibazo buriya amaze kumenya uburyo nzayambana nawe mwana rwose niba gutera ikibazo nagato ndakwinginze ntazongeye kumuntu ujya kuzanira ibigambo akubwira ibigambo byinshi umva turasubiye yagiye gufata akamoto banje Kati mbere yuko tugenda rero hari ikintu ushaka kubwira nyine kandi unege amatwi ibyo wansabye gutekerezaho nabitekerejeho nsanga nyine ntabwo bishoboka kandi nabihaye umwanya uhagije wo kubitekerezaho. First of all ntabwo nkundana na Rana ku buryo umubano wanjye nawe wagutera impungenge, and second nubwo twaba dukundana yaba ari amahitamo yanjye. Nubwo umuntu yaba yaragize amateka mabi, amateka y'umuntu agenda agahinduka, umuntu akongera akaba mushya cyangwa akajya n'ibikorwa bishya. Rero ndumva nta mpungenge byakwiye kugutera. Sundi kuki wica ku ruhande wabyeruye yuko mukundana mbizi. Ati reka ntuzongere kurara dosiye Rana, reka tuyishyire ahantu ku ruhande ntituzongere kungana mu kiganiro, sibyo? Kandi nabwo nubwo twakundana njye waba wahisemo. Ndi umuntu mukuru cyane ku buryo nzi guhitamo inzira nziza naciyemo n'inzira mbi naciyemo.
so beta nyine twarekera kumuvugaho. Man, I'm mature enough to handle myself. So nawe byihoreye sibyo? Nanyo kandi buriya Imana izi impamvu yabyo nikomeye sibyo ihangane we ntabwo wabyumva numvaga kano kazi mbonye kazafasha muri ibi bihe bitoroshye ndimo ndakumva none reba narandi ibintu nkoze koko Jaburi tundi se wambwiye ngo uranasigaye ukundana na Tajina waretse kwihagararaho ukamubwira ko wenda yabwira Rana akagusubiza mu kazi ubundi se na n'ubu ntabwo uranaramenya ko inda utwite ari iya Tajina bimubwira se ngo bimara iki ubundi se bwo Tajina atekereje ko nshaka kubateranya nawe ibyo yamfashaga akabihagarika kanesha shangiye niko mbyumva sinzi uko wabivuga ariko ndumva maze wabimubwira wenda Rana aramutse amenye uburwayi afite isano bifitanye na Tajina yagushyiramo imiyaga akagusubiza mu kazi sibyo ntabwo numva uburyo wabimubwira ariko ndumva maze wabimubwira sinzi pe barabaye rero ntabwo ndi bugere mu rugo ko mama adahari ndakeka ibyo twumvikanye wabizirikanye sibyo nubigenza kure twabyumvikanye nzi neza ko uzabasha gufata umwanzuro ntabwo urukundo uruhatiriza umuntu urukundo rurizana iyo rutizanye ntabwo urwo ruba ari urukundo rwa nyarwo nyine wumve yuko bindemereye sinzi n'icyo nakora kugira ngo nereke Tajina ko mukunda gusa nk'uko nyine natinze kubibona natinze kubyitaho ngo mbibone nyine tu birumvikana ndakumva ariko biragoye kubyereka umuntu mubana mu nzu gusa uzabiha umwanya ukurikiza icyo umutimanama wawe uzakubwira ubimwereke ariko wabishyizemo ubushishozi sibyo nta kundi nzagerageza gusa nyine wumve yuko ari danje uzi gukunda umuntu umutima wawe ukagenda ukamera nk'ugiye guturika kandi we nta kintu azi ari aho ngaho yigaramiye nta kundi kantaye nyine gusa ikintu ntazi sinzi mama wawe naramuka abimenya uko azabifata ariko ubwo reka tutegereze turebe ubwo tuzasubira nacyo ni ikibazo bayi akira urakoze sha rero nta kundi nabigenza umbabarire pe twakoranye neza ntacyo nagushinja gusa nyine buriya Imana nibishaka tuzongera dukorane
urakoze nawe kandi ni ukuri wambereye umuntu mwiza pe nubwo bitoroshye kubyakira gusa nta kundi kandi unambabera ahantu hose nawe naraguhombeje ninda ntwite isigaye imerera nabi cyane birumvikana David. Allo? Sawa. Okay, nawe ngiye guhaguruka minota 10 ndaba nkugezeho. Sawa urakoze. Yego. Sha rero warakoze cyane. Nukuri kandi. Mbabarire ntubifate ngo ushaka kwinjira mu buzima cyane gusa hari ikibazo nifuza kukubaza Setaje no musigaye mukundana Kubera icyo bimbajije ko numva ushaka kunyinjirira cyane. Oya we mbwira ndakubwira impamvu nyuma uzahora uri ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda